ukuntu ushobora guteka idodo zawe. Ni ukuvuga izi dodo ushobora kuba waziteka nk'uko ngiye kuzikwereka ibyo ushobora gushyiramo. Ushobora guteka izi dodo zawe wifashishije iyi poivro y'umutuku, ugashyiramo igitunguru gitukura cyangwa cy'umweru icyo ari cyo cyose, ugakoresha n'intuze na garlic. Ni ukuvuga izi dodo ni uko ari zo mfite. Izi ziri fresh, ni dodo twagiye kwa sinzi nk'abantu nyine barima. Ni ukuvuga ni ziri fresh, ariko ushobora gukoresha iki. Nkatwe kenshi dukoresha icyo twita spinach, so ushobora kuziteka ukoresheje bino bintu ariko ukoresheje spinach. Ni ukuvuga ikindi turaza gushyiramo umunyu n'amavuta, ni ibyo bintu biba bikenewe. Sawa, murakoze.